Aba baturage baravuga ko ubwo hakorwaga urugomero rw'amashanyarazi rwa mukungu ya kabiri ngo hari imitungo yabo itari mike yagiye yangizwa, harimo amasambu yabo yagiye arengerwa n'amazi, bakizizwa ko bazahabwa ingurane bidatinze. None ngo imyaka igera ku icumi irashize bari mu gihirahiro, bategereje ko bazahabwa ingurane y'imitungo yabo baraheba. Turi mu gihirahiro ahabwo se turibaza ngo bazatwishyura ntibazatwishyura, bizagitubwo niba bazatwishyura ntibatazatwishyura, ubwo ntatubizi. Kano kanya baratubwira ngo amafaranga azasohoka iki gihe niki mu ngengo y'imari. Ejo gazasohoka umwaka ukihirika undi ukasa, tuzahora muri urwo rero dufite n'urugomero rwakozwe mu masambu yacu ntibatwishura, ntacyo batubwira nabo ngo dutegereze none twarahebye. Kibazo dufite hano ni uko urabona ko amashanyarazi yazina ariko atwara imirima yacu hano mu gishanga twahingaga. Kubera igihe gishize ari kinini batarahabwa ingurane z'imitungo yabo, aba baturage baravuga ko byabagizeho ingaruka zinyuranye zirimo imibereho mibi n'ubukene mu miryango, bakaba basaba ko bahabwa ingurane z'imitungo yabo kugira ngo barebe uko basohoka muri ibyo bibazo. Icyo dusaba ubuyobozi kuva kera na kare ntabwo babisabye ngo ese nibaduhe amafaranga bari batugeneye. Turasaba leta irebe uburyo iturwanaho, niba ari leta niba ari akarere niba ari umushirege ntabwo namenya icyo abazishyura bazaduha inguranwa y'amasambu nanze abantu ibishaka bakaturwanaho mwewe muri ukajya kutuvugira bayaduha. Rutaziguwa Rui ni umukozi ushinzwe ibijyanye no gutanga ingurane mu kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG, avuga ko impamvu aba baturage batari bakabonye ingurane z'imitungo yabo yangijwe n'urugomero rw'amashanyarazi rwa mukungu ya kabiri ngo ni uko hari abaturage bamwe batari bujuje ibyangombwa basabwaga. Gusa ngo hari abo bari basangiye iki kibazo bagiye bishyurwa, abasigaye nabo ngo bakaba bazishyurwa mu ngengo y'imari y'uyu mwaka. Nibyo nk'uko wari ubibajije, hari abaturage batari bafite ibyangombwa byabo ngo byari byaratanzwe mu turere kubera ko hahindutse igitanga, batinda gutanga urwo rutonde ko rwagomba kuva mu karere ariko aho rwaziye barishyuwe, abandi basigaye nabo iyi ngengo y'imari turimo ubu ngubu irimo gusoza irasiga amafaranga yabo rwose bayabonye. Abaturage bagera kuri 26 nibo bavuga ko baheze mu gihirahiro nyuma y'aho imitungo yabo imaze imyaka igera ku icumi yangijwe n'urugomero rw'amashanyarazi rwa mukungu ya kabiri, bagategereza ingurane bagaheba. Gusa ngo hakaba hari bagenzi babo bagiye bishyurwa ariko bo ngamaso akaba yaraheze mu kirere. Gasto Nirembere, BTN TV. Ni kuri wa gatandatu nibwo abanyeshuri ndetse n'abakozi ba kaminuza y'ubukerarugendo n'ikoranabuhanga YouTube bakoze umuganda, aho iyi kaminuza iteganya kuzimukira mu kwezi kwa karindwi ku musozi wa Rebero mu karere ka Kicukiro. Bamwe mu banyeshuri twaganire bavuga yuko baneshejwe no kuba iyi kaminuza igiye kwimukira mu nyubako zizabafasha mu bijyanye n'imyigire yabo nk'uko abatwaganire babidutangarije. Uyu muganda watunejeje cyane kuko ni igikorwa cyacu, ni igikorwa inyubako tumaze imyaka myinshi igera muri 6 dutegereje. Murakoze, izadufasha mu buryo butandukanye. Urabona nk'iriya nyubako iri ku muhanda, nta hantu haba gurusaku cyane, ndetse umunyeshuri akaba yahura n'ibintu byinshi bimurangaza. Ndanywa ndashirikanya ko kuri iyi ngiyi ibyo byose ntabwo tuzahura nabyo. Iyi nyubako ni nziza cyane kurusha iyo twari turimo, n'ahantu iri ni heza, hari comfortable. Ku bijyanye n'imyigire bizadufasha kuko urabona na kiri iri hano ni nziza, hameze neza, hari akayaga, haratuje, nta rusaku ruhari. Ako hari sonatibe twari turi ni ku muhanda, imodoka zihora zinyuraho buri munsi buri kanya, nyine hasaga nk'ahantu hari urusaku kono. Zurufati Mukarubega washinze kaminuza y'ubukerarugendo ndetse n'ikoranabuhanga YouTube asobanura icyatumye bazana aba banyeshuri gukora umuganda kuri izi nyubako, ndetse akagaragaza yuko iyi kaminuza kuri ubu igiye gutangira kubaka bimwe mu bikorwa bindi bigiye bitandukanye kuri uyu musozi wa Rebero. Twaje hano Rebero aho tugiye kwimukira kubera ko nk'uko mubizi uyu munsi ni umunsi w'umuganda, kandi dutoza urubyiruko nabwo kubahiriza gahunda za leta no kugira indangagaciro nyarwanda ku buryo mu byo bakorerwa nabo bagomba kubigiramo uruhare. Ni muri urwo rwego rero abanyeshuri n'abakozi ba UTB mubabona hano bakoze umuganda kuva mu gitondo kandi bakoze byinshi byiza, yewe noneho turanabaganiriza ku buryo ki bagira indangagaciro nyarwanda no kubaka ko bafite uruhare mu kubaka igihugu cyabo aribo bayobozi b'uyu munsi n'ejo hazaza. Murakoze, nk'uko mubibona n'ubundi imirimo irimo kuharangira, hari ibikorwa byari bisanzwe bihakorerwa, ariko nk'uko mbikubwiye
twazanye aba banyeshuri cya mbere cyo kugira ngo nabo ubwabo babone ibibakorerwa, ariko nabo bagire uruhare babigiramo, kugira ngo nk'uko mwabibonye bagiye baterura amapave, abandi baterura za bordire, bakora n'isuku, ku buryo noneho mu myiteguro yo kuhimukira nabo babigiramo uruhare, kandi wabonye ko byabashimishije agaciro ko k'ibyo bakoze uyu munsi bigeze miliyoni ebyiri, ku buryo noneho nabo ubwabo bavuga bati yewe kuza hano, kwigira hano, kwimukira hano, natwe ubwacu dufitemo contribution twatanze ku ishuri ryacu. Wabonye rero ko byabashimishije kandi bishimiye aho bagiye kwimukira. Ubundi ifite nivo eshanu, ariko aho bose bazimuka kandi aho bazimukira harateganijwe, aho bazigira yaba ari abakozi, nk'uko babibonye ko abanyeshuri barimo n'abakozi nabo baje gukora umuganda nk'uko basanzwe babigisha banabatoza. Muri urwo rwego rero bose bafatanije, ariko bose bazakorera hano kandi n'abanyeshuri bazigira hano kandi harahagije. Ni nuko kubatoza rero kugira ngo uru rubyiruko ruba rwize hano, rwige rutekereza nabo kutanga contribution ku gihugu cyabo. Ni mu gihe uyu muganda wasojwe aba banyeshuri ndetse n'aba bakozi b'iyi kaminuza bahabwa ubutumwa bwo gukunda igihugu ndetse banatambagizwa bimwe mu byumba bizaba bigize iyi kaminuza. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Gutegura amafunguro, isuku yabo yo mu rugo, ku myambaro ndetse no kubikoresho, kuhira amatungo n'ibindi ni bimwe mu bikorwa bidashobora gukunda hatabayeho amazi, ndetse bamwe banemeza ko ari ubuzima. Imbogamizi zaterwa no kubura y'amazi zisa n'izabaye umugani ku mpunzi zatujwe mu nkambi ya Nyabiheke mu karere ka Gatsibo, aho zivuga ko ibi byazicishije ukubiri n'umwanda, indwara, umuvundo no gusiba ishuri kw'abana ndetse no gushyamirana n'abaturage baturiye iyi nkambi. Nk'uko Nyiramutuzo Jeanne Nzamukosha, mediatrice na Nshimiyimana Paul, impunzi zituye muri iyi nkambi zabibwiye BTN TV. Yagajya bitugora kuko twagaya tujya mu gishanga tukazamuka umusozi muremure. Ubufite abakuru yarabatumaga, ariko icyo gihe basibaga amashuri. Byatugabanirije imvune twagiraga tujya kuyakura hanze mu giturage, no kuba twarayasaranganyaga turi abantu benshi nyine n'Abanyarwanda. Byaradufashije kuko ntabwo tukijya guhushwana nabo. Byaduteraga nk'impaka twagiye gushaka nk'ayo mazi, ariko aho bigeze ubu ngubu amazi yarabonetse, bimeze neza nta kibazo. Kuba mwaratwegereje amazi hafi ni byiza cyane pe, mwarakoze. Niyo twatonda tugeze nk'iriye, kuba hari imireko myinshi kandi amazi aza menshi. Turavoma twese tugakwirwa nabo mu ya kane bose, no mu ya gatatu, ni gatatu yose ikavoma tugakwirwa, akaba n'igihe yimenye. Twabonye bubaka kiriya kigega, tubona bashyizeho uyu mugezi, baravuga ngo nijya mbere tutuvome tukajya no mu gishanga, cyane cyane nko mu kwa karindwi tujya tugiye iriya hepfo mu bishanga, ugasanga abantu batonze mu bishanga n'abana bakabakubitirayo. Ariko aya mazi yatugiriye neza pe, mwarakoze. Uwo mushinga jya mbere warakoze kuza. Ndayishimiye Hasani Naringuye Neza Rufredi, na abaturage batuye mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Gatsibo, akagari ka Gatsibo, mu mudugudu wa Gatsibo uhana imbibi n'inkambi ya Nyabiheke iherereye mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Gatsibo, mu kagari ka Gatsibo. Bavuga ko mbere yuko iyi nkambi ibona amazi byabagoraga guhurira ku mavomo bafite adahagije n'izi mpunzi, gusa bakavuga ko nabo basigaye babura amazi bakaza kuvoma ya mazi yo mu nkambi yegerejwe izi mpunzi. Bahora ku ivomo rimwe, akagira ivomo rimwe wajya kure gasanga abantu barahirwa, umuntu arashobora kuhaza kuhera mu gitondo akageza ari mugoroba, ariko baratugize amahirwe bari amazi. Umubyigano wabaga ku mazi twabaga turimo kuvoma, ubu nta mubyigano ukihari cyane. Ikindi nk'abatuye hafi iyo ryavomo twavomeragaho iyo bibaye ngombwa, hari abantu benshi dushobora no kuza hano kuvoma hano mu nkambi. Nicyo kibazo, nta kibazo dufite. Wasanga abantu ari benshi hanze y'inkambi, tukaba no kugira ngo uze kuvoma hano mu nkambi kuko bafite amazi ahagije. Habaga umubyigano ku mavomo y'amasoko, ku buryo habaga intambara ikomeye cyane kuyohereza umuntu kujya kuvoma mu gitondo
rimwe na rimwe gakererwa no kujya ku ishuri bikavuza no kugira ngo ndasibe kujya kwiga kubera ikibazo cy'amazi bavuga ati ni ntaho gusa iwacu barankubita bigatuma ajya kwiga kererewe ikiza cy'aya mazi yo mu nkambi ni amazi ava ku isoko kandi azasukuye ukuri rwose ubaza akagari k'agatsibo dutuyemo rubirenze ntabwo zitosheje pe rimwe na rimwe harya amazi akunze gupfa ugasanga rimwe turaburaye ariko tuyambaza hano hantu bakaduha amazi ntabwo tonye bacu beza cyane tubanye neza turahahirana ku masoko turasurana ntamazi ntacyo turatugavomara rwose ntacyo dufite nankunda jori n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Gatsibo avuga ko aya mazi yabaye igisubizo kuri izi mpunzi kuko uretse kubafasha mu isuku n'isukura binabafasha gusagura igihe bakoreshaga bajya gushaka amazi kure bagakoramo ibindi bikorwa nyuma yo kwegerezwa aya mazi meza nkuko mubiza amazi n'ubuzima umuntu wavomaga amazi wenda yavoma mu iriba cyangwa mu gishanga cyangwa sana yakura kuri robine ariko ari kuri akaza kuyabona ari hafi igihe yamaraga ari mu nzira ajya gushaka amazi kiba kigabanutse nuvuga ngo cyagihe cyagabanutse ashobora kugikoresha indi mirimo barayavomera hafi mu rugo nkuko n'ayandi mago yose ufite ushoboza yakurura akayavomera iwe mu rugo ibyo ngibyo byabahindura ubuzima buba bwiza kandi bigabanya n'igihe bakoresha bashaka amazi ahubwo bagikoresha mu kubyaza umusaruro icyo gihe uyu muyoboro w'ayamazi yegerejwe izi mpunzi muri iyi nkambi wuzuye utwaye asaga miliyoni 336 z'amafaranga y'u Rwanda akaba amazi meza bagejwe ku nkunga y'umushinga jyambere uterwa inkunga n'abanyisi ugashyirwa mu bikorwa na minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi uyu muyoboro ukabugaburira amazi impunzi zisaga 13,000 zituye mu nkambi ya Nyabiheke kuva mu mwaka 2005 ndetse n'abaturage bayituriye bagera ku 451 ukaba kandi ugeza amazi ku bigo by'amashuri bya Gashahi Mugambanya muduha ndetse n'abaturage batuye mu murenge wa Nyagihanga ibarushimwe bihukike ve Christia BTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda.